Wasawasawasawa lwansing ikaze kuri inzozi TV show. Nkuko mubibona rero twabukereye tuje kubagezaho update mu makuru y'imyidagaduro agiye anyuranye. Ndetse n'andi makuru yose atugwa mu matwi ya caracara cyane. Just no kugira ngo tubahe no kugira ngo tubahereze update ziri hamwe nyine. Urabona ntago wabona umwanya wo kugenda wumva ngura kura hano ngongere ushyire hano. Niko kazi kacu rero kugira ngo tuze tubahereze amakuru yose ari bavuga mu gihugu. Ndetse dukiremo na bwa bugeni bwacu dushyiremo uburyo tuyasesengura nk'abasinia. Uwo mubona hano ni XDira, undi ni Lil Pac with the best. Aha, mumeze fresh, ndiza kumwese mukomeze kumera neza. Ariko mbere cyo kunkubwira nyine, banza urebe hasi ugureba akazogera gahari nyine, ukande subscribe cyangwa s'abonner ku bakoresha ururimi rw'igifaransa français. S'abonnez-vous. Mes chers auditeurs, les auditrices, s'abonnez-vous. Je vous demande que vous allez vous abonner. Là-dessous. Just ask wherever you like. Wenda ni ikintu ushaka ko tuganire cyo mu Rwanda cyangwa cyo hanze tukagira. Hariho hose ushaka tubwire. Utubwire utubaze utuse ko numvishe ngo tuvye nk'urugero ngo Jennifer Lopez yatandukanye n'umugabo none Ben Affleck bari bamara imyaka ibiri. Ibyo bintu inshuro ebyiri batandukana, mwabituganije mukatubwira impamvu Jennifer Lopez agenda atandukana n'abagabo biterwa n'iki? Turabikohereza nta kibazo. Ari jingo abagabo yari afite ivuga ngo amakuru y'ibyamamare atera amatsiko. Ukeneye kumenya amakuru y'ibyamamare ngo se ngo niba ngo nawe urimo urayibuka. Bagabo Adolphe, bagabo awurinda gusuhuje kamishi nyo. Hanyuma niba kore kuri ibyo tumaze kukubwira, ushaka kugira ngo tugire icyo tukubwira nyine, ushaka kugira icyo tubaza, nta kindi kintu wakora uratwandikira kuri zino nimero ziri kuri WhatsApp yacu muri ushaka kutubaza nyine. 0788233 hamwe na 0788 22028. Ripaka dutangira rero tunanzika, ntabwo nshaka ko dutinda ibi bintu byacu biri kwihuta. Noneho ubona ko amakuru adutegereje nariya tugiye kujyamo mu ntara turi busoze tubwira abantu rwose. Umva rero nkubwire Ripaka, abantu ntabwo turi butangire kuri noca no bagiye bakumbaza baravuga bati Ripaka yahozeho cyangwa ni umujene bimeze bite? Mbese bakugiraho dute babonye bashyizemo bya bistiri ugushyiramo by'ibi big down n'amatentire bakubona nk'umujene, babona bashyizemo agasuti bakabona umeze nk'umuvie byari icyo gihe ngo bakabona umeze nk'umuntu ukonje nk'abantu b'udusaza. Uvuga se Ripaka nuwaryaye, shyiraho rero umucyo kuri ibyo bintu. Umucyo nashyiraho ngiye, ntabwo ndi umusaza, sindi umwana, ndi babyita gute da, ndacyari ingimbi. Ariko by the way uri ingimbi? No, apari ingimbi. Ndacyari urubyiruko. Urubyiruko riri paka with the ndi hagati y'imyaka 33 n'itanu. Hanyuma abantu bakeneye kumenya winjiye gute muri game, wayigezemo ryari, video wagaragayemo bwa mbere ni iyihe? Cyane ko wagaragaye muri iyo video abenshi bakiri ibyaro, aba krisisi bo bari bafite nk'imyaka 5 ngira ngo ko numvise ngo ni 80 harya na kangahe? Yesa abanyarwanda urabirabibereye, tubwire ndikubaza. Muri 80 hari clip zabaga hano mu Rwanda buriya da. Wowe ya mbere wagiye muryanya? Ya mbere nagiye muri 2008 nshimpaka ni 2008 rero ku bantu batukurikiye. Abantu benshi cyane muri no game bari bataraza. Bari bataraza wa mugani. Kuko yago ntago yari yataravita bagwe. Kararita cyakirita bagwe. Bataraza gukora muri iri drive. Cyakoze. Umva muri 2008 bwa mbere nagiye muri clip yitwa Sindi ryanjya ya Urban Boys. Yavugaga ngo abona barwanya bifuza kudutanya. Ngirira icyizere ntago ndindyarya, ntago ndindyarya. Ndi mvuga ngo ni ukuryarya. Igikaga nyine uzavugaga Safi. Yarangi karyaga. Yakuryarikaga. Oya. Uramuzi no muntu. Uramuzi reka tekaga. Nani wagiye? Yarangi karyaga. Yarangi karyaga. Hanyuma rero iyo clip ukiyivuga, shout out ku busaza nizo ka boss Safi Madiba. Ahuri Humble Jizzo Manzi James. Anawe wazandikaga ziriya ndirimbo kenshi burya ya cyane kabisa. Kandi kimwe mwamenye ko Urban Boys ngo burya batangiye ari batandatu, ari batandatu, hari harimo Rino G, harimo n'andi mu peti, ari abapeti benshi nibukamo barijyana. Ewana Safi rero nk'umuntu w'umusirikare urabizi ko Safi turamwemera na nizo tukamwemera na Hamba tukabemera, n'abantu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa Swagga Boys. Urumva ko ari nabo bakuzanye kuri kamera bwa mbere. Hanyuma izindi video yagiye ugaragaramo tuzica muzibwira abantu badukurikiye nyine bamenyera Ripaka wari Tom Close hafi ya zose. Ndumva ariko ngo Tom Close ni mama gabira byana byose yakoreshaga ibihe byana bye babakobwa babanyaminga binyambo ngiye nze nafite famu y'abakobwa se
Bizi se ndakukubaza rega ibibazo amakuru ya star atera muri chamati. Ariko se kuki muhamaga? Nange ndimo. Ari nge iyo case bayishiragaho. Ariko rero byaragaragaraga ko ntago yajyaga gusiga muri video. Abantu bakibaza bati uri ya rukundo ruri hagati y'abari abagabo. Ko tubizi ko muyomba tari nk'abandi nabande. Niki kindi? Aho ni abari we muntu ubikurikirana ibintu bijyanye n'abakobwa. Ko to mu ntago yakundaga kujya gutereta abakobwa urabizi. Nose nyinyi njye wabikundaga se? Wo hagati yawe n'undi mutipe mwagendana gatwa gute musigaye bibugande se muzi zina rishye mureke ubwa nabwa bibugande nyine ngo ndari yugande nyine agushaka gutwikira ni gayawe mwakuranye oya muzwikira se ni twikira ene wende reka byarakaze nka kandi kose ni nkuko ariko ngo niwe muntu yabana ngo Tom hari umukobwa wagiye muri video nka ya kabiri yambwiye ngo niwe muntu wishyuraga amafaranga menshi menshi kabisa wa Tom yagira Tom yamye ariko ari umukapo mana nuko uvuga ngo niba umuntu agukore ikintu kiza mwishyura uko abigomba aparana bya binanya njyaga n'umuntu mu bitaramo nagiye mu konserizo sinamuhaga niwe muntu wari high paid kabisa uzikora abakobwa najyaga nkoraho standard kandi afite amategeko nyine nka yo mu superstar gambere muri clip najyaga mbajyanamo Harakubambira bambwiraga ngo none se nguwe ngo mwemera twishyura ndavuga turabikira ngo harandi bajye babambura aha ngaho ni baratujyana ngo akatunywesha inzoga ngo barangize ngo tugashiduka ngo bakoze n'ibindi bintu ngo tugataha nabo nibande bakabambira aho kugira ngo nabyemeye noneho fata avance mbere kugenda n'imbere kamera bakujyane muri salon bagwe n'imyenda yo kwambara byose akagenda pafu nta mwenda yizaniraga pe ni bambe uwo rero bamwita Lil Pac with the best ari mu banyamakuru bantanze muri ibi bintu cyane waje kuri radio ryarira muri 70 ariko kuki rega aba bantu bavuga ko hoze ho nahoze hose ndi jambo jewe ndi wese rero na Shanipi uri afoto ya papa ni nde mukuru hagati yanyu papa ntabwo uzi Shanipi mu photographe Shani pimwe mbona Lawrence bwa mbere namubonanye na Shani. Shani pishanje nangana na Shani pijewe. Uzi ko Shani yatangiye kurwariza abasaza Imani mworohereze ngarwaye mugo. Shani bajya baburaga ariko sinzi niba aribyo. Usirikare turi gutebya n'undakarire. Sinzi niba aribyo. Ngo yajyanaga bubu. Yabaga mufite gutya na gurude tugende njya kwiga wacyana we. Kagiye kubita n'ishyaka. Aya bubu yatubwiye ko atari byo n'ugutera. Sinzi niba aribyo. Kuko imyaka yabo ijya kongera. Turi bajya bazitera nyine kuko Shampiyona wa zamani we. Shampiyona akubwira ngo yabyinye muri za bad boys za good guys n'ishyaka. Uyu mwana wiwe duheruka atega bisi. Yajyaga atega kwa Stella afite na tapendiga umwana we mukuru w'imfura. Ahana diringa abantu hanze naga abantu mu Rwanda no mu diaspora. None sugo nyine gusumba no musaza. Ariko nawe umuntu akwitegereje abana ko nyine ntago uri uwavuga. Niyo mpamvu uri mu bantu mba nahisemo kugira ngo dukorane tujye duha abantu ibintu. Wewe uko ngo wabo singiye sindi wavuba by the way. Atazanagira ngo. Ngo yagiye ntago ndimvubuka ntago ndi. Mu banyamakuru b'abasinia uyu nababa. Rwose. Nkuko mufata ba gatare na Lil Pac mu Rwanda. Lil Pac nk'umuntu rero w'umusinia. Ariko yesh ngeza ha gatare umva naba mfite ibigwi. Gatarisha umuntu w'umusinia turagira ngo dukutumenere abandi kantu kameze nko guto nk'aka experience cyangwa se aka analyse kawe kuri case iri kuvuga kuri Bruce Melody case zose uri kuzumva wageze ari iregosi ku nyanja yashutinze indayo yayibagishije sinzi ngo yaperi yagiye mwibagira sinzi nyine uratubwira we nawe ubizirega niyo mpamvu nkubwira gutya turabicamo urambwira turagenda twiganirira gakega bimwe bya gakega cy'umugani igihe hari cyo wamugani uko amakuru kugeza ariko nibagirwe kuvuga ukuntu aperi atayibaniye kuri finale atabonetse byose ndabivuga si kuri Bruce Melody se byose hanze bakeka ko twabyibutse ibintu bitatu gusofa reka nze mahere ku cyambere icyambere uvuga ibyinda yateye uvuga ibyo yabaze kwimbuza ni yawe uyi inde ariko se kwagira ni wowe yateye ahubwo babarira mbabarira ya mwana ngasana fazo Asana fazo? Eh. He. Dukomeze. Kandi barakoranye cyane koko. Eh niyo ndango yatewe fazo ngo araho nyine urumva niko bivuga. Abireba. Ariko igira nkuri zagira hanze bire original. Okay, duhere ku abantu bazuma. Tunahera no kuri yo ngiyo wambwa n'iyinda. Tunayivuga tuyicaho cyane ariko ntago tuyitinda kuko byaravuzwe inshuro nyinshi cyane. Bamwita Agasaro Diana akomeje gushyira mu majwi cyangwa se gushyira mu itangazamakuru uwo bita Bruce Melody ati rwose kundezo nta kintu ngo mu muntu angagira muri Burabas ngakora amafaranga menshi kuri ibyo ngari ku ngindezo nta kintu ajya ndebera. Kabisa. Ukibaza se Bruce Melody kari umuntu w'umupapa ufite n'abana hagegeze sofa nageze babiri? Eh Christopher afite Brita. Nundi ntere kwibuka neza. Christopher Bruce Melody. Ni kuvuga nyine Bruce Melody. Sana rimvuze. Eh wavuze Christopher. Ndi kuvugishwa Christopher yasohoye indirimbo nziza turabigaruka. Itwa Vole. Rero Bruce Melody bira nini niga yanjye cyane ndamuva umusaza shout out kuri wowe. Ajya ngira inama z'ubuzima nubwo tuzikora kigegera.
Oya n'ibikora gihumye. Oya n'ibimwe byatavuga ngo yagiye kimba nyine. Rero abana maze kugira abo ninka babiri. Babiri nanjye ni babiri. Keka nabandi wa gatatu kiri buri munda hari simbizi. Cyangwa ndutatara tugaragara. Uwo gasaro yakomeje kuvuga aravuga aravuga ariko Bruce Melody yavuze ati Diana ariko agira pranka nyinshi nanjye akiba mu Rwanda yajyaga nsinza naho pranka. Ari bari ari bari Kampala. Ako ba Kampala. Bweruka mu Rwanda nabonaga akunda kubatumagura ibintu by'imyotsi. Nko ugasanga yandagaye. After depression se? Depression ntago mbizi ko ntago namwegeraga ngo tuganire ku by'ubuzima bwe bwite. Ariko ikigaragara nuko ari umuntu utarakira Yesu. Taramenye inzira y'ubuzima nta bunyangamugayo muri afitemo eh ntabe namba habe namba habe n'ubwo yagiye yo gupranking zo gutesa kandi nzabibabwira mu yindi mu kurikira we buretse gatoye we wibeshya abantu kwamagara yarampamagara ahantu mu kabari ko yari inshuti yanjye nyine bitari bya cyane nk'abandi bose nyine urumva arabwo se nawe ari yitiraga okay nanjye nari umugenzi yitendirane nari umugenzi ngakomeza arambwira ati wambabari ukansanga hanaha abambeshye timu bari kumwe hageze nsanga ari wenyine kumba arashaka ubwo bwabo ubuyoga bwe bwa make ndanabumugurira kumvikana handi tugiye guhindurira ngo tugende turebe ko hari icyo umuntu witanze yagaruzamo abarakwepye ngiye kumva numva nijoro ngo nango nanjye ngo none ndabonetse namubwira ntuze urumva nyine umuntu ntago afite ntago nyine ari umuntu uri bien organisé mu mutwe we ni ukuvuga wowe icyo gihe ubwo muheruka ariko yagusabye ibyo ufite urabimuhereza wowe nawe mwumvikana oya tubirenge wowe gasi kubwira kuri uwo mwana ariko nibyo reka tukugira ya narize abanyarwanda ntago ari abaswa bari kubyumva ariko ukibwumva iyo prank yagukubise ni ukuvuga ngo mwumvikanye agusaba ibyo adafite urabimuha wowe mwumvikanye ko aguhereza nawe ibyo yanesheje umwanya niyo prank navugaga yambeshye ari kumwe n'abantu usanga ntibari kumwe ubwo nange muri murakuri ibintu byabaye nijoro aramubura nawe arivumbura sawa yari kujya gusenga ubwo ari gusenga hari n'undi nzu yabeshye arara yambaye ko ese ni uriya kumbe zashiranye n'ubwo bumwiwe noneho uwo muntu dushobora kuba tutari kure cyane uguye mu matsa wa muntu ariko noneho bayida ngiye ino nkuru nkiyumva bwa mbere natangiye kubyumva bikivugwa muri super level igihari kiri ruguru hangaha birakururuka bigera biraciringa none byongeye kubyutswa n'iki wo kubyumva kuki byongeye biku oya biriya turi ubukene bwa muteye no kubera iki biriya ni ibintu baba bari kubigenda bashushanya bidafite fact yo maji tubirengaho kigire kunda tujye kunda babaze ya Bruce Melody abafite inyungu ni benshi ari umuntu ushaka kugusenya akanyura kuri ubwo buntu voilà nkuko bavuze ngo Bruce Melody na timu yantumye kuba phone Burundi yari nge Burundi bwambukiranye imipaka kandi ntabyo nakoze ngo bagushinja no iyo rero n'umuntu ashobora kuza kwicira izina defamation ni izina ry'umuntu cyane cyane yari umustari urabizi ko abantu benshi ducuruza amazina nta kindi kirombe tuba dufite ubunyangamugayo bwawe nuko witwara mu bantu byo bituma kugira icyizere so iyo umuntu ashaka kugira ngo agusenye rero defaming izina ryawe umuntu wese yajya kubona agahita kubonamo umujura akakubonamo umuntu ikindi kintu nyine ikintu cy'ikigo kitazi kwita ku mwana wacyo ariko ko ni kiremwa muntu gikunda abana bacyo reka muhereke Bruce Melody ku giti cye niba akunda abana be kandi akaba ari umuntu w'umubyeyi icyabuze si amafaranga yari afite nta kintu kimwe uwo mwana niba anahari wa mugani sofa ntamaze kugira imyaka nk'irindwi umunani gutyo icyenda wamwibanza ariko twamurenga na nyiri ubwite yavuze ko ntacyo atangaza ku mwana nshaka gutanga ubutumwa kugira n'abandi bose bumvireho utanga utagende kuri Melody butange muri rusange kuko burya wa mugani ushobora gufata izina umuntu yubatse bimuruhisha ugashaka we gusinya mu masegonda atatu kugira ngo uribone indonke ntabwo ari byiza barabizi abanyarwanda babyica babizi hari byinshi wagenda ugakora amafaranga ukayabona tubiveho tujye kunda ya Bruce Melody ngo bamubaze iriya rero kumubaga nabyo ngewe nabifashe nk'ibihuha kuko umusaza none ahangaha amashusho ndimo ndeba gukubita sunda manuka hasi muri kwa kundi kandi nda iracyo yari ukuntu ba DJ Khaled baba banyeganyiza inda wena no kaze musaza none na murimo arimo ara eh bari kuba ati bavuze ngo harya narayibaze arimo arayimurika yahisumba mu yubona abonye wagira ngo yongera yihaka petere we yagaba kongera akayivaho abantu uko nabonye babigize titre mu bitangaza makuru ngo yayo yari yarabitsimbye yari yibereye mu tuntu tw'utudiru n'iki na ya maso y'amarundi yateye arabitsimba bagira ngo ni ikindi kintu eh nawe yamugezeho Eba pifra bararwaye abasani benshi bararwaye Wozi ni pifra yarwaye bulldog na bararwaye Bimirudi nako nabona bararwaye na Major X ni benshi na bose bavuga se game yacu yose se babirwaye So ngaye nguko rero igihe hari nuko Bruce Melody yavuze ati nta kintu ushaka kubivugaho ibyo by'umwavuze by'inda bivuyeho ariko se ku kibazo cyo kwibagisha inda ahangaha ushobora kwibaza ngo abantu bavuga wa mugani umuntu ufite amafaranga ye afite ubushobozi bwo kuba yakwibagisha inda mu masegonda
runaka ibyo bintu bikorwa n'abakire na Bruce Melody yabibabwiye none sinba afite amafaranga nashaka ibyo bintu bikorwa n'abakire mwitonde ashumva kandi icyo kinure ntwaye si cyanyu urumva yabara nari kiri kintu nanarenzaho nakina nakina utima shatse yagenda kawo bagisha gashira mu ndi kugena mugira inama nagenda afata amenyo bayagurure neza akamenyo yinakina baye oya yongera kiri muri bya bintu ba Diamond bashiramo byitwaguye ama haje bita grills narunde mu oh yari kwa bintu ntago binako urusengero rw'uwiteka narutake mani ntago oya nge ntago bifana birano byo gushyira amamenyo bintu byo gutaka take oya nari bi oya nge mbona bibi avuze tubungu umutsitaye no rikavamo ajya ngenda niyambariye niki nazi narihishe cyo dupfana karijwe ubundi murambaze ari kintu njya nibuka this Bruce Melody agitangira umuziki ara mu tipe umunyamakuru igeze kumubwira ngo ari ku mwana ibi byo kurimba wabivuyemo ngo kiyo face yawe Nani zakugeza no byarangira ya face ari isigaye hagarariye igihugu nise ningaje nise kandi muri za good morning america eh ya niyo ubwo tuyubuze cyaba ari cyo rega abana babantu naga ubundi utangira ibintu bya bikiri small umuntu wese agufata ijambo ariko imana yo nyine nibiza bizakugeza nise niwe ntutangira bakwira ngo ibintu bya YouTube guzabire dore batangiye kumbwira ngo nuzi ngo YouTube ngo wayore ngo muvandimwe bigeze inshuti zanjye kandi mu minsi imbere azambwiye ati twaribonaga ko kuzashira imbere twarubatse ati musaba ati nakubonye hayi abatinzi baba bafite credit zo kuvuga ngo niba watwitse ahantu mutwikane bafite kamera bari bumeze gutya aha ibi bintu twarabyubatse wowe muragendana twarabyubatse kuva bu ganda iwa kubitwa kubwira taya mufuti na yawe mister ah amisi cyujyo okay igihari bavuga ngicyo Bruce Melody we yahakanye avuga ko inda yatayo bagishije ubwo duhita tubyara no kuri ya nkuru ye kuko nzo kuri nago yigeza yibagisha none mbabwije kuri nago yibagishije ariko nani cyo Melody kuno muza kundi igice ruri ya muhungu no ukundi igice oya aragikunda ari makeye njewe ni kintu munyamuzi ariko ntago yabagishije oya n'ikintu nge muzi yaza kuba ari uwibagishije atajira sajari ya sajari bayikorera hagati y'2019 n'2013 by'idolari oya 30 guhera ku 2019 kugera ku 30 bitewe n'uburindi bw'akantu bari bukureho ku gifu cyane yaza kuba ari umuntu wiheba cyangwa se wanabikora yakundi kuba yakoze sajari ya face iriya inda nziza muri Kigali we wayibaga bazi inkoko zirimo hariya wowe tuntu tw'utu bazi famu y'intu zirimo hariya wowe Eh gishoro kirimo rera nago yatangiza musika. Urumva so ngaye ngo korombe biratabira binatujyana ku. Cyane ko urabona ko nangi ndayifite kandi nyizana kuri kamera. Ndasitwa. Ndo mugisha. Abantu twese turazifite ntacyo bitwaye. Abana bararirye. Hanyuma rero tukiri ku bya surgery. Tukiri ku bya surgery. Nakubwiza kuri yuko umuntu bita Dabiju. No witwa yago ngo bonge bariyunga. Ngiye bariyunga byo ibyo ni biri obvious. Ngo be barapfuye cyakibuno cy'amino 12. Eh kimuno bari baragipfuye rwose. Oya ntago cyo bapfuye nawe rero uri murambangira. Reka mvuge story yange neza uzushyiramo turungo twawe ntayo uzi. Bari kunda mvuge story kuko n'undi turavano mita nkubwira aho ngiye. Ntacyo cyose. Story kuno yatangiye. Yago yatangiye yivugishwa ngo we na Dabiju ngo bari kubagenda ngo babasebya. Nijo rero Dabiju umutima wamufasha rero aramubwira ayaga n'amaza ngo ari kibazo dufitanye bigaragara ko batabipanze. Dabiju aramubwira ati turagifitanye wowe. Mhm. Ugire ngo ntitugifitanye tikiye. Dabije avugisha ukuri. Eh form. Amwira ati giye nta muntu nzongera kujya mbwira ngo muhereze. Yanavuze n'abango runaka ntago yandongo ibyo yabivugaga. Kiganiro kiri bukomerezo yego. Turagifata dukire tugipininge munsi. Murebe byo Dabije yavuze kuri no cano munsi mureta mubibona. Yes. Eh cyari kiganiro kiri interesting cyane. So dore rero story ko yaje kurangira. Yarangiye Dabije amubwiye ati dore icyo twapfuye rero ni kuri akwawe. Uzinyibwira ishashiri shushu. Niki niki ari yagubwira Dabiju ubusheri shushu ari abasheri shushu urukundo rwabo naruguze ndaruzi mvasha ndaruzi Mr Trisa ariko umusaza aratwika hanyuma rero ngo birangira ikintu cyabashe Dabiju ngo yagira ganose bagasanga ngo yagasiza teyinda yago nayo ngo yiga ngo babambeshyanga izo nda ntago ari nyu baziteye ngamuntu ngo icyamubabaje cyane ngo harakana kavutse gasanga nawe neza neza bye gafite ni yusunzu mbizi yago ariko yago we byarangiye avuze ati yago rero ngiye nka yago de preacher de conductor Mr Kabu atwatu nabakubita ati none uciye bugufi sabye imbabazi yago yasabye imbabazi Dabiju isi yose bire isi yose bire bariyunga ako amukora mu mugongo aramubwira ati Dabiju rero ntago byanurutse wombabarira wo kabyarawe kandi urabiza uri sheri ngo riri inkuru yabo y'urukundo birakomeje byanashimishije we celebrating their love nishimiye ko byagenze neza rwose ariko rero nange ikintu cyananshimisha wa mugani kubona Dabiju byonye kubayana mutumi ya kamera kaza
hari kintu nawe mu byukuri yumvaga ko agomba kintu cy'icyunyu kibamo hari ahantu mico ni bavuze ngo hari kintu cy'icyunyu nyunyu icyunyu ngugu acyunyu ngugu urumva so guys tubacireho ku mayange tuba update inzoga gatoya kandi nakagaruka ariko tubabwira ko abakire bacu twamamaza hano harimo Starboy Design twambika KTN Rwanda ibibanza byiza abandi bakire bose ku murongo turagenda tubabwira harimo bita Jo de Balba bituke mu murebe kwa bamuniga ni wabataye imicongo cyangwa cyose yego araboro ni sawa cyane sawa cyane ndumva niho hantu hagezwe mu byo wa Kigali cyangwa cyose no muri staff gahubwo bitekerezo byose kuko n'abastar bose iyo baje mu Rwanda ariho bajya kwigoshesheza uyu mutindo reka nanye namabaza muri renda gushira muri mo hari taranavuga ku byo kibuno ngiye guhita njya kureba sasa rero ko bakeneye exdira murabizi byo nkora ni byinshi amamodoka ubutaka no kuvuga ngo fashion marketing ndayikora online on e-commerce ndayikora bijyanye n'imbuga nkoranyambaga ndi master wabyo nanabitangiye kera byo kuko mfitemo CV ndende tuzabigarukaho mfitemo experience na CV ndo mwarimu muri ibyo bintu kabisa abantu benshi banyigiyeho kandi bizi bigiye kurenge byanjye neza rero nimero bahamagara ni 078 82 33 41 urayisubiramo 078 82 33 41 perfect nawe wabahi yawe mu gihe yaba itariho impact nawe mwamuhamagara mugapanga 078 bakeneye kumukubita ibiraka bya MSing by the way nabakeneye abahanzi twese twababahereza dukorana nabo bya buri munsi creative industry mutugane turabanye mudukunde mu liking mu subscribing musaza reka batemo nimero nanye ngiye kureba ikibuno cya dabijungiye agiye kureba inyamara kabisa ajabara ajangwe n'ikibuno cya dabija ndakireba rwose ni kuri 078 82 33